noneho karabaye. Mama Diane se muramwibuka? Turabasuhuje kandi tubifurije igicamunsi cyiza cy'umugoroba, mwebwe mukunda de commentaires zinyura kuri no muyoboro mugari wa YouTube channel. Nyuma yuko tugize gutya tugasoza episode twari twaratangiye tw'umwanzuro w'urukundo, saizi ngizi nabakoreye ikiganiro kuri filime y'umusore w'umukire iri guca ku yindi chaîne ya YouTube channel. Ndifuze ko twaza kukibanamo neza, mwagikunda mukarayikinga ino video ndetse mukibuka no gukanda subscribe. Ikaze aho tugiye gutangira inkuru yacu ku mukobwa, ku mwana w'umukobwa waje gusaba akazi kwa Mama Cyusa, aho Mama Cyusa yari umugabo wa MK Original. Nimunyemerere inkuru yacu tuyihere ku mugabo witwa Morgan, aho byarangije kuba igitangaza gikomeye cyane. Ese ushobora kwibaza ngo ubundi iyo filime yaciye kuri umuyoboro mugari wa YouTube channel bayita ngo iki? Ibyo byose reka nze tubirebere hamwe muri kino kiganiro nabateguriye, kandi ngiye kubagezaho. Mwibuka kukirayikinga ubundi no kugisharinga mu kandi na subscribe mufungura inzogera kugira ngo tuzajye tubasha kubana. Ikaze mwebwe twabanye mu bihe byashije, namwe mugeze kuri umuyoboro mugari wa YouTube channel bwa mbere yacu ndetse ari nayo yanyu. Nimunyemerere ikiganiro cyacu tugihere kuri Mama Cyusa, aho uyu munsi yaje gukina ino filime ari umugore wa Morgan, aho bari bamaranye igihe cyane rwose bari mu rukundo, ariko nyuma yaho ngo bakaje gushakana ariko nibize kuramba. Aho Mama Cyusa yaje kurira umukozi akavuga ko ashaka umukozi muri kampani yiwe, ariko no mu rugo akaba yarashakagamo umukozi. Nyuma yaho ngaho nibyigeze birangira, hari umuntu waje kumurangira umwana w'umukobwa mwiza cyane ufite nyashi, wakuze rwose adahimana, ubona ufite igikuriro cya danje kandi mwiza kubi. Araza ubwo yahasanze Mama Cyusa, arangije aramubwira ati ngiye ndi gushaka akazi. Mama Cyusa arangije aramubwira ati nago nakwima akazi, ati gusa nyine usanze akazi twari dufite twaragatanze. Umwana w'umukobwa nakanza burema yarameze nk'agatumwa, aho yaje kumubwira ati akazi akariko kose niyo kabara ko mu rugo, sinshaka ko muri kampani nako mu rugo nakemera kandi nagakora nkagashobora. Ati kuko nzi guteka, gukubura, kwita kuri ba mabuja, nakazi nakamwe natashobora. Mama Cyusa yamurebye aramwitegereza cyane, arangije areba size ye, arangije aramubwira ati akazi ndakaguha, ndaza kuguhereza akazi ko mu rugo. Uwo mukobwa aturakoze cyane. Akimara kumushimira koko uwo mwana w'umukobwa akazi yaje kugakora, ubundi arangije azana kugakora neza cyane. Ariko nukuri uwo mwana w'umukobwa nasanzwe, kuko uwo mwana w'umukobwa yarateye amabengeza, yarafite inseko ku maso. Aho Mama Cyusa yaje kubwira Morgan ati nabonye umwana w'umukobwa w'umukozi, ati mwiza cyane kandi ubona yuko ashoboye akazi, ati kuko arambara kwikwiza, nta mukozi nigeze mbona umeze nkawe. Nibyaje gutinda, Mama Cyusa yaje kubona umugabo yaje kuva mu kazi ari we Morgan. Akihagera amuvanamo ikote n'amasogisi, ubundi uwo mwana w'umukobwa akinjira mu nzu yaje gushoka mu cyumba atambaye umwenda wo hejuru. Araje yikubita muri sara. Akihagera Mama Cyusa bayifashe ku maso, ahita atangira gutekereza yuko uwo mukozi ashobora kumutwara umugabo. Abikimara kugenda gutyo nibwo Mama Cyusa yise yifata mu maso, arangije aramubwira ati subirayo ujye kwambara. Arangije ajyayo. Nyuma yo gusubira kwambara nibwo Mama Cyusa yasigaye aganira n'umugabo witwa Morgan, amubwira ati uriya mukozi niwe yabandusha ubwiza, reka nizere yuko utazigera umushidukira ngo abe yakuntwara. Nibwo Morgan yaje kumubwira ati size ngizi nta numwe wakuruta, nta n'uzigera kuruta, ndetse nibizigera binabaho. Ati rero mugore mwiza kandi nkunda, reka gushidikanya gutyo, ati kuko ndagukunda cyane, nta wundi muntu nagusimbuza. Ese ibyo bintu ko bitigeze biramba cyangwa ngo bimare igihe kinini? Kuko umugabo witwa Morgan yaje guhita kurwa n'amarangamutima y'uwo mukobwa, birangira n'ubundi baje kuryamana, ariko Mama Cyusa aza kubafata. Aho Mama Cyusa yigise agira agahinda gakomeye cyane, wavuga ko gateye ubundi bwoba. Ese Mama Cyusa araza kubyifatamo gute? Biraza kumera nka bya bindi se umunyarwanda yaje guca umugani w'ikinyarwanda aravuga ati urwishigisha ararusoma. Amakuru yabyo na yahe? Ese biraza gucura iki? Umukozi wo mu rugo ko atwaye umugabo wa nyirabuja ari we Mama Cyusa, biraza kugenda gute? Ubwo nyuma yaho ngaho, nyuma yuko agize agahinda kameze gutyo, agahinda kakamwica, akagira ubwoba bukabije cyane, akagira ubwoba bwinshi cyane, n'ubundi byarangije bamumutwaye. Ese ko birangiye umugabo w'abandi bamujyanye kandi bakamutwara, umuntu wari ufite umugabo, amakuru yabyo nayahe? Ese amaherezo nayahe?
ibyo byose ni munyemerere tubihanga amaso nze tubisesengure muri kino kiganiro kunda kigeze ku musozo. wowe icyo musaba ibuka gukanda subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye wumva bino biganiro zino nkuru tuba twabandikiye ubundi tukazinyuza kuno muyoboro mugari wa YouTube channel yacu ndetse ari nayo yanyu. Ibyo ngibyo kandi nibyigeze birangirira aho ngaho niho Mama Cyusa yaje kugira gutya aza kwiteretera umugabo we aho yaragiye kujya mu kazi. Mama Cyusa arangije aramubwira ati ireka kujya mu kazi, ati ngwino hano tubanze tujye kuganirira mu nzu. Mama Cyusa yaje amufata mu bwanwa amubwira ko afite ubwanwa bwiza cyane akazajya abukoramo, ubwo nawe uri kubyumva ibyo yashakaga. Ariko nyuma yuko bigenze gutyo n'ubundi byarangiye n'ubundi Morgan agize gutya ariyandayanda ubundi arangije ajya kuryama we na Mama Cyusa. Numbaze ngo bakoze ibiki, gusa nyine nago bigeze batinda mu buriri. Aho umuvandimwe witwa Morgan yaje gusohokamo avuga ati nakiriye kujya mu kazi, asohokana mu bwoba bwinshi cyane. Arebye ku isaha asanze amasaha yamusize nibwo yahise yihuta ku kazi byihuse. Akimara kugerayo nimunyemerere dukomereze ku mugabo witwa Morgan. Aho yaje kugira gutya arangije araryama aratekereza aravuga ati byanga bikunda uno mukozi ndamukunda, ati kandi na Mama Cyusa ndamukunda, atari ko ndi kuryama uno mwana w'umukozi akangaruka mu mutwe, ndi kuryama akaba ari we nekereza, ndi kurota akaba ari we ndota. Ese biraza kugenda gute ko byanga bikunda uno mukozi wo mu rugo ashobora kuza kuniranya n'umugore wanjye ari we Mama Cyusa? Ubwo Morgan nuko nguko yibazaga, ubundi aza gufata umwanzuro nk'umuntu w'umugabo. Arangije ajya kureba umugabo witwa MK Original ajya kumugisha inama. Nibwo MK Original yaje kumubwira ati mesa kamwe mwana wanjye, reka gukunda abantu babiri batandukanye, aturabizi yuko ufite umugore, uriya mwana w'umukobwa ashobora kuzagusengera. Ati rero hagati aho ngaho jya umenya ubwenge. Morgan yaje kumubwira yuko atazigera areka uriya mukozi, akimubona yahise aba nk'umuntu uvuye mu bye. Aturiya mukozi ndamukunda cyane, ati kandi mukunze mu gihe gitoya, ataho nsigaye mbona ndutira n'umugore wanjye, ati sinyishaka kwita ku mugore wanjye, atahubwo umwanya wose mba numva nawihera uriya mwana w'umukobwa w'umukozi wanjye uba mu rugo, ati kuko urukundo mufitiye ni rusanzwe, urukundo mufitiye ni rubaho, urukundo mufitiye sinzi ko hari uwundi muntu nzarukunda. Ese biraza kugenda gute kuri mwana w'umukozi agiye gutwara Morgan ari umugabo w'abandi? Ese uriya mugore wamuzanye muri rugo biraza kumugendera gute? Ese araza kwirukanwa umugore w'isezerano cyangwa se araza kwirukanwa uriya mukozi wo mu rugo w'inshoreke ushaka gutwara umugore w'abandi? Ese biraza kugenda gute? Nimunyemerere byose izo nkuru zose ziri hano mu kiganiro. Cyo musaba ni kimwe gusa, nuko udakuramo kino kiganiro kitarangiye. Aho MK Original yaze kumubwira ati burya urukundo ni impumyi, ati se ubundi wambwira yuko mukanya nkako guhumbya isukunda undi mugore kandi ufite umugore mu bana? Ese biraza kugenda gute? Amakuru yabyo nayaye. Morgan yaje kumubwira ati jya umugabo kandi ukomere ku isezerano, ubwo wajyaga kumanika ukuboko wakumanikiye umuntu umwe, nago wigeze ukumanikira abantu babiri. Nibwo Morgan yaje kumubwira ati byanga bikunda iyo nama yawe nago nayumva, atahubwo uramutse urebye nabi dushobora gukora divorce, ariko uriya mwana w'umukobwa nkamukundwa kaza, ati kuko sinshaka kumutakaza, sinshaka kumubura, ati nukuri namukunze. Ese uriya mwana w'umukobwa muri kubona atari busenye ruriya rugo? Mwebwe twabanye mu nkuru zitangaje kandi zishekeze zikunda kunyura kuri no muyoboro mugari wa YouTube channel, ndagira ngo mbabwire ko nta gihe na kimwe nta munsi n'umwe kuri no channel buzigera bwira hadaciyeho inkuru iyo ari yo yose. Nzabakorera inkuru nziza kandi cyane, mwebwe mukomeze muzikunde, mukomeze kuzirayikinga, mukande kudutima, mwibuke kuzisharinga, ubundi mukande subscribe, mufungura inzogera kugira ngo tuzajye tubasha kubana muri zimwe mu nkuru zizajya zinyura kuno muyoboro mugari wa YouTube channel. Haje kuza umwana w'umukobwa witwa Kamariza, aho nawe yaje kwikundira umwana w'umuhungu witwa MK Original. Ese uru rukundo n'urukundo nyabaki ko ndeba abagore b'abandi bari gutwara abagabo b'abandi? Ibi bintu byateye mu bana b'abakobwa ni gatiki. Ese ibi bintu byaje gute? Amaherezo yabyo muri kubona zaba yaye? Ibyo ngibyo kandi nago byigeze birangira, ahubwo kuko urukundo rwakomeje kwiyongera rw'umugabo witwa MK Original ndetse na Kamariza. Ese Kamariza yaba yamukunze ate? Yaba yamukunzemo iki? Ubundi ko bajyaga bavuga kera ngo mu muco wa Kinyarwanda nta mwana w'umukobwa ubwira umuhungu ko amukunda. Ubundi bino byo byaje bite?
none saa izi ngizi aho kugira ngo umuhungu abe ari gupofoka umukobwa ari gupofoka agahita abikubwira byihuse nta nubwo yirirwa bitekerezaho kabiri. Reka ariko banza kirazira zaraziruwe cyangwa se zikaba zaravuweho, ese zaba zaravanweho nande ko kera zabagaho? Ese ubundi sinzi, hari ikintu ndi kwibaza. Mubona umukobwa ashobora kugukubwira ko agukunda bikarangira koko akwikunda yakwiteretse bikarangira urukundo ruvuyemo rukaba rwagera kure, cyangwa ruba rwubakiye ku mwamba nka bya bindi byose bijya bivugwa? Nimunyemerera ikiganiro cyacu tugisoreza ahangaha, ariko tubabwira yuko ibiganiro byacu ari akagaruka bitazigera bireka kunyura kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel yacu ndetse ari nayo yanyu. Bigomba kuzanyuraho igihe icyo ari cyo cyose kurinda tugeze ku iherezo ry'ino channel ya YouTube channel. Ntago nzigera mbicisha irungu. Mukomeze kubaho neza kandi murakabaho murakaramba mwebwe mukunda ibiganiro mbagezaho. Ibiganiro nk'ibi ngibi byo nakagaruka kuko narakiyemeje kugira ngo nzajye mbagezaho iby'amatwi yanyu atigeze yumva na rimwe. Abo mu Bugamba Busasamana ndabasuhuje.